umushinga barame waradufashije cyane mu karere ka Rusizi ku bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Habayeho tera intambwe mu buryo bugaragara mu karere kacu ka Rusizi. Abakozi bakora mu bitaro n'ibigo nderabuzima bahawe ubushobozi ku bijyanye n'amahugurwa, bamenya neza koko inshingano zabo ndetse n'imikorere iravugururwa. Waduhaye n'ubushobozi mu bijyanye n'ibikoresho mu gufasha birumvikana abahuye n'icyo kibazo cy'ihohoterwa. Twari mu kazu gato k'imfunganwa, badufashije rero batwubakira inyubako isobanutse dushobora guhuriramo akisanzura akavuga ibye byose, ariko ako kumba kuri ako kari gato ntago umuntu yashaka kuvuga ibye byose, ahubwo yaravatese nibanyumva nibagira gute. Ariko aho ngaho kubera ko hasa n'ahari ibanga niho dukorera, tukakira umukiriya twaba tubona ko akifite ibibazo byinshi tukamuha naho aruhukira. Na Bell turayishimira, baduhaye moto idufasha kugera ku bavictime bacu, niyo yagize ikibazo tugeraho yo vuba vuba. Mbere y'uko umushinga barame uza, abantu bari barahuye n'ihohoterwa bari bafite ipfunwe. Twe tuzi ko nyine mu muryango wacu tubaye gicibwa, baduhuza n'ababyeyi bacu kwigirira icyizere. Tukimara guhugurwa ibintu byagenze neza, twumva turitinyutse, twumva twebwe ubwacu turisobanukiwe. Icyo nasangiza abantu batarahura naryo ni uko bakwirinda ibishuko, bakwirinda ibiyobyabwenge, kuko nabyo biri mu bintu bituma tuzima ubwonko tukajya mu iryo shuko.